yirengagije umubabaro naciye muri uru rugendo, arongera abyara undi amwita Efurayimu. Aravuga ngo Uwiteka ampaye umugisha, ampaye kororoka. Yosefu arangije yegurirwa ibya Egiputa. Ubwenge yakuye mu mibabaro nibwo bwamuhaye kubasha kugira ubwenge bwo gufata iby'amahanga afite abibika kwa Farawo. Biranga ukuyeho Farawo yari Yosefu. Yosefu yahindutse nk'Imana muri Egiputa. Ijambo riravuga ngo Farawo arabanga ibyo mushaka kubaza, ibyo mwifuza ko muhabwa, musange Yosefu. Uva mubwire Imana irambwiye ngo mubwire ngo imibabaro ucamo igiye kwigweramo igikundiro n'abakomeye, n'ubwo abanzi bawe bazakugarukira. Ariko kandi numva rigiye guhindura ubuzima bwacu. Ni ijambo prophetic, ni ijambo ry'ubuhanuzi, kandi igitangaje ntabwo riri hirya y'ibyo Evangeliste Samuel yagize gute yatwigishije. Reka dusome mu gitabo cy'Itangiriro, Genèse, Itangiriro, ibice 41, Itangiriro 41. Hallelujah, hallelujah. Itangiriro 41, twumve umurongo waho wa 56. Mirongo 41 umurongo wa kangahe? Mirongo 56. Abuze gute? Inzara ikwira mu bihugu byose. Yosefu akingura ububiko cyangwa se ubuhuniko bwose, ahisha Abanyegiputa. Inzara irakomera cyane mu gihugu cya Egiputa. Abo mu bihugu byose bajya mu gihugu bajya muri Egiputa kuri Yosefu guhaha imyaka y'imeke, kuko inzara yari nyinshi mu bihugu byose. Turihuta turebe Itangiriro nyine 47 umurongo wa 13. Genèse 37 verset 13. Havuze ngo Yosefu agura ibyo Abanyegiputa bafite byose, nuko mu gihugu cyose ntihaba ibyo kurya, nuko inzara ari nyinshi, bituma abo mu gihugu cya Egiputa na mu gihugu cy'i Kanani barabishwa n'inzara. Yosefu ateranya ifeza zo muri gihugu cya Egiputa no mu gihugu cy'i Kanani bazanye guhahisha. Yosefu azizana mu nzu ya Farawo. Ifeza zose zishize mu gihugu cya Egiputa no mu gihugu cy'i Kanani. Abanyegiputa bose bajya kuri Yosefu bati, duha ibyo kurya, twapfirira iki imbere yawe ko ifeza zacu zigize gute zishize. 28 aho nyine kuri 47 aravuze ngo Yakobo yongera kumara indi myaka 17 ari mu gihugu, nuko imyaka Yakobo yaramye yari 170. Iyo niyo myaka y'ubugingo bwe. Igihe cyo gupfa kwa Isirayeli kiri bugufi, ahamagaza umwana we Yosefu aramubwira ati, niba mugireho umugisha, ndakwinginze shyira ukuboko kwawe munsi y'ikibero cyanjye, ungirire neza, umbere umunyamurava, ndakwinginze ntusamambe muri Egiputa, ahubwo nisinzirana na data sekuruza, uzanjyane unkure muri Egiputa, umpambe mu gituro cyabo. Aramusubiza ati, nzabikora uko untegetse. Aramurahiza ati, ndahira. Aramurahira. Isirayeli yikubita umusego yubamye. Reka dusenge. So Mwami wacu Yesu Kristo, ndagushimye ku bw'aka kanya, Mwuka Wera w'Imana ujye unkoresha. Ndakwinginze ngira ngo wongere unkoreshe muri aka kanya, nshishikirije amajwi yose, imbaraga zose z'umwijima
mu izina rya Yesu. Amahoro yawe y'isi datanga yongera atwarire mu mitima y'abantu bose bagiye kunkurikira n'abazankurikira, kandi mwami ndagusaba kugira ngo unyuzemo buri kintu cyose, wategure buri muntu wese ugiye kunkurikira mu izina rya Yesu Kristo. Mwami nciye bugufi kugira ngo ushyirwe hejuru, icyoro cyose ni icyawe, mu izina rya Yesu nizeye ko ubikoze. Amen, amen, amen. Haleluya. Navuze ngo ijambo ngiye gusohora cyangwa ngiye gutanga ni ijambo ry'ubuhanuzi, ijambo rigiye guhindura ubuzima bwawe, ijambo rigiye gukorera igitangaza n'uryizereramo. Muri ibyo ravuga ngo jambo ry'Imana njyewe sinzarireka, jambo ry'Imana njyewe sinzarireka, jambo ry'Imana njyewe sinzarireka, jambo ry'Imana njyewe sinzarireka. Amen. Ijambo niryo ryaremye byose, ijambo niryo ritegeka ibintu byose. Ndavuga ijambo, reka mbibutse, ijambo rifite imbaraga. Ijambo iyo umuntu ukomeye runaka iyo avuze ijambo abari munsi ye barishyira mu bikorwa, sibyo yemwe? Imana yavuze ijambo yarategetse biraba, ivuze birakomera. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ijambo mvuze ntabwo ari iryanjye, ijambo nsomye ntabwo ari iryo baryanditse, ryanditswe n'abantu ariko bayobowe n'umwuka wera, kuko Imana ni umwuka. Ijambo ngiye kubasangiza ni ijambo riturutse ku ntebe y'Imana, rivuye mu mutima w'Imana, rigiye guhindura ubuzima bwawe. Yesu nashimwe cyane. Ni ijambo rivuga ngo Imana igiye guhaza wowe ushonje, Imana igiye kuguhaza. Imana ishimwe cyane. Umaze igihe ushonje, urashaka kurya. Iyo tuvuze inzara, hari inzara z'uburyo bubiri. Hari inzara yo mu mwuka, hari inzara yo mu mubiri. Tuzi ibimenyetso by'umuntu ushonje. Cyangwa umuntu ushonje arahorota, akananuka. Cya kabiri agira intege nke, yego. Icya gatatu ashobora kuryama adasinziriye kubera inzara. Hanyuma inzara iva kuki? Umuntu udashoboye gukora ngo akure amaboko mu mufuka ashobora kwicwa n'inzara, kuko yaravuga ngo udakora ntakagire gute ntakane. Icyo cyakurura inzara. Cya kabiri, inzara ishobora gukururwa n'umuvumo uturutse ku Mana, kuko Imana niva ngo nindamuka nteje inzige nkatiza za kagungu. Kagungu n'inzige misiyo zayo ni ukugira ngo abantu babure ibyo kurya, kuko zabiriye cyangwa zabyangije. Inzara ikurwa n'ibintu byinshi. Iyo ni inzara mu buryo bw'umubiri. Noneho ndavuga inzara mu buryo bw'umwuka. Inzara mu buryo bw'umwuka ihazwa no kumva ijambo ry'Imana. Wowe ntushaka kumva ijambo ry'Imana, cyangwa se hari uzi udakunda kumva ijambo ry'Imana, cyangwa se udakunda gusoma ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana rigiranwa n'umutsima. Haleluya. Muri 50 mu gushimisha niwe uvuga ngo murya umutsima utera imbaraga, munywe no ku mazi y'ubugingo. Yesu yagiye abwiriza Abayuda kuko arazi ko bakunda umugati, ariko akababwira muri style bumva. Arababwira ngo nigiye mutsima w'iki? W'ubugingo. Urya kuri uwo mutsima, urya kuri uwo mubiri ntabwo azasoza ukundi, unywa amazi muha ntabwo azagira inyota ukundi. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Iyo wariye umutsima ariwo jambo ry'Imana ntabwo uzasoza. Reka mbibutse, ushaka ngo urutese nsenge soma ijambo ry'Imana nkunde guterana ndeke gukora. No, iyo wasenze ugasoma ijambo ry'Imana ni nabyo bizaguha gukora ukagira umusaruro. Ntabwo njye nemeye n'abantu bavuga ngo gusenga ngo bitera ubukene, ngo gukunda Imana cyane ukayegurira ngo umera nk'umuntu utagira ubwenge. No, ndi urugero rufatika.
ushobora kwiheraho. Mfite urugo, mfite umuryango, mfite responsabilite, mfite ibintu byinshi nshinzwe kandi ngomba gukemura. Ibyo ngibyo mbishobozwa nuko nasenze. Kambabwire abantu mufite ibikomere byo by'abanyamasengesho cyangwa iby'itorero, mushobora kuba mwaraguye cyangwa se mwarahuye n'ikibazo cyo gukomeretswa no kutamenya. Ariko nta muntu wahuye n'umuntu usenga, umuntu w'Imana, ngo asigare nk'uko yarari. Imana ishimwe cyane. Icyo mwizeza, waca mu bigeragezo, waca mu ntambara, waca mu makuba, waca mu mataba, waca mu mazi, waca mu muriro. Ariko ijambo riravuga ngo nubwo wanyura mu mazi ntabwo imigezi izagutembana, nubwo wanyura mu muriro ntabwo umuriro uzagutwika, ndi kumwe nawe. Dawidi baravuga muri Zaburi 3, aravuga Uwiteka ni umwungeri wanjye, ntabwo nzakena, anyobora hafi, haleluya, y'amazi adasuma, antunganiriza ameza mu maso y'abanzi banje. Umva nkubwire, iyo uri kumwe n'Imana hagati y'abanzi bawe uzabaho, kuko Imana iri mu ruhande rwawe. Imana ishimwe cyane. Dusoma ijambo rivugwamo abantu bagera kuri 2. Yosefu ni umuhungu wande wa Yakobo. Yakobo uyu yari afite amasezerano yuko ari uzatwara agakuru ke, ari uzahabwa umugisha, ari uzakomera, ari uzaba isezerano. Ntabwo ndi butinde uburyo yareganije mukuru we abifashwemo na nyina. Imana idutabare, haleluya. Ariko hari icyiringiro, nubwo wavukira mu babyeyi babi, ariko hari Data wa twese wo mu ijuru tujya dutakira akatuvanaho umuvumo wa karande, umuvumo w'iwacu. Yakobo afashwe na nyina kuriganya. Ntabwo ndi butinde uburyo yamubwiye ngo nagende afata ihene bayibage bamutekere inyama se. Isaka afata uruhu kugira ngo arwishyire ku maboko, hanyuma Isaka arajya kumwesha umugisha ntamukoraho yumve asa na mukuru we. Ariko ngo agiye kumwesha umugisha, yari ijambo Isaka avuze ngo ariko ko numva ijwi ari Esawu, ariko umubiri ari nde? Ari Yakobo. Imana igifasha abantu inyuma baba bagaragara nk'abakristo ariko imbere abapagani. Uwo ni Yakobo, inyuma ni Esawu ariko imbere ninde? Ni Yakobo. Yakobo rero amaze kuriganya, ariko ari Imana amuvuzeho ngo aragiye. Yakobo twabonye ko yaramye imyaka hafi 140 hafi n'irindwi. Imana ishimwe cyane, haleluya. Yosefu yaramye imyaka 110, ariko Yakobo aramye imyaka 140. Urumva, ntabwo ndi butinde kubabwira uburyo imyaka y'abantu yagiye igabanuka, ndetse n'uburyo taye z'abantu zagiye zigabanuka, ariko byose byavuye ku cyaha. Urabona ko Yakobo arusha imyaka umwana we ndi Yosefu, amurusha imyaka 37 y'uburame. Imana itugire neza, haleluya. Bibiliya iravuga ngo bana mwubaha ababyeyi banyu kugira ngo muramire mu gihugu. Mu yandi magambo, iyo utumvira ababyeyi wababaza imitima, nawe ufite garanti nke cyane yo kurama ku isi. Ariko niwumvira uzarama, haleluya. Kutumvira birakenya, kutumvira birarimbura, kumvira biruhesha umugisha kuruta ibitambo. Nudukora Imana tugomba kwikora tuyumvira mu izina rya Yesu. Uri kumurikira, uri umugore, uri umugabo, mushiki wanjye, mwene data, umvira Imana. Kumvira bitera kurama, kumvira bidushyiramo amagara mazima, biduha sante, biduha kubaho neza, haleluya. Imana ishimwe cyane. Yakobo ahunga mwene se Esawu. Ntabwo ndi buhatinde. Amaze guhunga, turabona struggle, yaragiye arasafaringa, yaragiye arababara, yaragiye akubitika. Umva nkubwire, uri kumurikira, uzamurikira. Hari icyo Imana yakuvuzeho
uriho urageragezwa ariko ntuhunge ibigeragezo. Emera uce muri izo ntambara, emera uce muri ayo makuba. Nuvayo uzavayo uri umuntu ukomeye. Biravuga ngo mureke kwizera kwanyu kurusha uko izaba igiciro, nubwo izaba ica mu muriro, ngo kandi nta kugeragezwa kurenze kwizera kwacu. Nta kigerezo cyiza kitari rusange. Niba usonza hari abashonje, niba wirukanwa mu nzu kubera ubukene wabuze wo kwishyura renti, Imana ifite amafaranga ahubwo irakugerageza, irashaka kukumvisha ko uburyo gukodesha bibabaza, irashaka kukumvisha ko uburyo kubura amafaranga bibabaza, kugira ngo nuyabona uzibuka abandi. Tubona rero Yakobo ajya gukorera abagore kwa nyirarume witwa Labani. Biravuga ngo kuko yariganije naye baramuriganije. Umva mubwire, icyo nicyo uzasarura. Nutanga nawe uzahabwa, nusenga nawe uzagira abagusengera, nukunda abana nawe bazagukunda. Icyo ushaka bagukorera kikorera abandi, niba unyuma vuga uti amen. Igihe kigeze rero Yakobo yavuye kwa Labani, ahavana abagore, ahavana inshoreke, ahavana ubutungo. Tubona ahura na mwene wabo Esawu. Biravuga ngo Imana ishimwe cyane. Yakobo yaravuze ati kuko nahunze mukuru wanjye ashakisha, nambona azanyica, ntabwo ndi buhatinde. Ubwo yasohotse kwa Labani yigiriye inama ngo afata inshoreka zibanza imbere, akurikizaho Eliya ngo nuko arangije arabasezerera. Umvira ishurirwa kuki yaranje imbere inshoreke. Yaravugaga ati Esawu nabahingukiraho azabice, akurikizaho na Leya kuko simukunda. Umva nkubwire, nubwo wavukiyeho batagukunda, nubwo abaye mu buzima utishimirwa, ariko hari Imana izakurinda. Haleluya. Munyarwanda nabuze ngo umwari nyabugingo itorera mu itongo ry'umwanzi. Ntabwo turiho ko abantu badukunda, abadukunda Imana ibaha umugisha, ariko tuzabaho kubera Imana. Amen. Ndumva ndiho ndafashwa n'imbaraga z'Imana. Aba bazi imbere kugira ngo nabahingukira abatikiza abarangiza Esawu, kuko Ese yaramubwiye ngo nubwo muzikura ku buretwa murumuna we yagushizeho. Ngo Esawu arangije abona ibintu, abona na Yakobo ngo baragenda barahoberana, ngo bararirana, ariko aragerageza kugira ngo amuhe umutungo mu rwego rwo kwigura. Hari igihe dukora ibyaha ntitwemere ko Imana yatubabariye. Urumva ayo matakira ngo ya Yakobo yarazi ko yahemutse, yarazi ko yariganije ubutware, ariganya umugisha. Umva ngo bwire, haracyari ibyiringiro. Icyo Imana yavuze no kugikora izagikora. Ese baramubwira tumva, nanjye Imana yarampaye, nanjye nararose, ibyo nta kibazo. Umva ngo nuko Yakora ngo ati noneho rero tujya imbere. Mu yandi magambo ntabwo Yakobo kubera ubuhemu yari afite yizeraga ko Esawu yamubabarira. Oya, Imana amubwiye ngo namuca imbere, yaravuze ati ahubwo ngiye imbere ya Esawu yahita ndangiza ntamureba. Arenga cyane mu mwijima, mu mashyamba, mvuye iyo ngiyo mu giturage mu ijoro. Muri kamere yanjye ntabwo nyagira ubwoba. Yego bikaba na ngombwa yuko ngendana n'umuntu ntazi. Mu by'ukuri reka nkavuga, sinya ngo nagira n'umuntu mu gicuku n'umuntu ntazi ngo ajye inyuma. Ndabwira ajya imbere. N'igihe cya Dawidi yateye Sikulagi, bari bayigose bayishenye, yabwiye umugaragu ngo uwo munyegiputa aramubwira ngo tujya imbere ujye kutwereka abanzi bacu. Esawu nawe Yakobo yaramubwiye ngo tujya imbere, ariko Esawu yari yabwiye Yakobo ngaho jya imbere, kuko bari bamaze guhura, bamaze kwishima nk'abavandimwe. Ariko Yakobo kubera ubuhemu bwe yumvaga yuko Esawu atamubabariye. Umva mubwire, ikibazo dufite ku isi yose ni urwango rushingiye ku bugome. Abagore bagahemukira abagabo, abagabo bagahemukira abagore, abakobwa bagahemukira abasore, abasore bagahemukira abakobwa. Ubugome buragwiriye, tukabaho twarashyizeho gardefu, protection, uburinzi bwo kugira ngo abazi bacu batatwegera. Ariko ikivuzo cya Yakobo
cyane kugira ngo azahure n'umuvandimwe bishimane. Mu by'ukuri bari bafite ubutunzi, bari bafite byose, ariko yifuza kugira ngo azahure n'umuvandimwe we, ariko yaramuhemukiye. Yakora amubwira ngo ngabo kimbere. Esawu aremera kimbere, aramuherekeza n'ibintu byiwe. Umva ngo utangarise. Haleluya. Imana igiye gushyira marayika imbere, igiye gushyira marayika murinzi, marayika ugiye kukuyobora akugeza ahakwiriye. Warababaye n'ibyo, waciye ahakomeye. Dumva imbaraga z'Imana. Imana igiye kugucisha ahantu mu rugendo. Urwo rugendo ni amahirwe n'isha. Ndahanura 2022 ndabona marayika Imana igiye gushyira imbere. Uku kwezi tugiye kukurangiza, hari marayika ugiye kukurongora, bagutware mu masezerano. Nyuma y'umubabaro, nyuma y'imyaka ishize, hari marayika Imana yohereje agiye kukuca imbere. Warusumirijwe, waruzi kuzapfa umwaka utarashira, ariko ngo utangarishe ugiye kurama. Tuzira Imana arakora yazerema, aramubwira ati nje imbere. Reba imyaka yamaze Yakobo, hari aho yageze ngo aravuga ngo ahanganza ahita i Beteli. Hari mu mudugudu witwa Rusi, munyamasezerano yageze ahantu hakomeye, ahindura ibisubizo. Zabaravuga ngo yego afite imitima zirazigisyo, ibangeze mu gikomeye cyitwa Baka, bahandura amasoko y'imigezi. Ngo araharara buraki, wagiye kubona bamarayika bazamuka kandi bamanuka, bivuze ngo bazamukanaga ibibazo, bazamura ibisubizo. Aravuga ngo hano hazitswe inzu y'Imana. Rimwe na rimwe Imana ducisha mu bibazo kugira ngo duhige umuhigo. Yakobo ahiga umuhigo wo kuzubakira Imana. Yaramenyereye kubaka ibicaniro, agashyiraho amabuye agashyigikira, akambariza Uwiteka, ariko ahindura strategy. Aravuga ngo ndashaka kuzubaka inzu y'Uwiteka. Aho zitwa Rusi, mudugudu igisuzuguro, arashaka kwahindura Beteli. Beteli buze mu inzu y'imitsima. Umva nkubwire, Imana yigunyuje mu mataba kugira ngo yahindure ibisubizo. Yakobo agenda amaze bw'umugabo ngo nimbona ibyo kurya, nkabona imyambaro mu rugendo rwanjye, mwibuke inyuma yarasize amakuba yarahigwaga. Umva, Imana ni nyembabazi, nubwo ifite ibyadusezeranije, twamiza tugatatira igihango, ariko ntabwo urukundo rwawe ruzarusiga. Simbuza ngo mukore ibyaha, hano bajye bacira abandi imanza. Buriya se kanaka yakizwa, buriya se yahinduka. Wabonye Yakobo, Imana yavuganye nawe ko mukuru azamutwara, akongera kumubona yariganije, akongera kumubona yibye. Yaravuze ngo Yakobo ni umupagani, ntafite Imana. Reka mbabwire, muri iyi si ntambara dufite ni ya kamere yacu n'ibyaha byacu. Mbonye abarokore bafite uburiganya, mbonye abarokore bafite uburyarya, ariko Imana igufiteho gahunda, irakuyobora, ikaguhindura. Niyo muntu utagomba gucira imanza abantu. Urinde utunga agatoki abandi, uragabatungesha enye, ariko urwagatana nirwo runini rurakureba. Umva nkubwire, basengera ubakunde kandi ubishimire. Amen. Imana yashicuwe. Haleluya. Yakobo aragenda ajya guhakwa kwande kwagira bumwe, atendera abakobwa. Uwambere yamutendera 7 murabizi. Arangije bamuhareya ureba umurashi. Akenshi hari igihe tugenda twishimira ibyo tugiye kubona byirari ryacu. Imana ikavuga ati wasimbimuha, ngiye kumuhareya ureba umurashi kugira ngo yongere ategereze. Yakobo arangije bamupfunyikira Leya mu kirabo, aza areba umurari, ibirenge bihengamye. Ibyo tudashaka ararigama kuko nawe yariganijwe. Icyo tubiba nicyo tuzasarura. Arambire nyero batumva, twebwe mu muco wacu ntabwo dutanga umuto umukuru agihari. Umva karani, babujije amahirwe umuto kandi bari babengutse bataba. Imana idutabara, tugomba kubona ibyo dushaka. Hari igihe Satani aturiganya. Na Dawidi byamubayeho, yashakaga Meriba, barangije kandi ni wari umukwiriye, bamukagikamika kugira ngo azamugwe imbere. Esawu yaramubwiye ntabwo nkeneye inkwano, nkeneye ibinyita by'Abafilisiti 1000, ariko kubw'amavuta
egiputa by'abafilisitiya, najya ku rugamba bazamwice kubera ishyari rya Sawuli, ariko kubera amavuta, haleluya, hari ibintu Satani aduha umvishurirwa kubera tutisobanukiwe. Yari akwiriye Nero, baramwishyura muhamika ibigeragezo bisobanukiwe by'ibintu urambirwa, ibyo ukunda n'ibyo ushaka n'uburenganzira bwawe. Satani yarakubwiye ngo ibingibi ntabwo ari ibyawe, ni iby'abariya. hari intambara turwana nazo bisobanukiwe, uri umwana w'Imana. Amateka ya Dawidi ni kwa Yesaya, babuze icyo bamukoresha kubera kumwanga, bamwohereza mu dutama ajya kuragira intama. Abandi bari muri perezidansi, hari mu state house, bararya neza basha n'abaha, ariko Dawidi ari kuragira intama. Ariko Imana imufiteho umugambi. Umva nkubwire, igikomere dufite nicyo gutabwa, igikomere dufite nicyo kwangwa n'abakatugiriye neza. Ariko umva nkubwire, baraduha bamika kugira ngo tuzababwe imbere. Ariko mba ngutangarise, Imana nkubwira, n'Imana igiye guhindura akazi kawe. Ukabona akazi kafatwa, ukabona urugo rwafatwa, ukabona abana bafatwa. Kubera iki? Imana yashaka kukugerageza. Ndiho ndasoza. Yakobo aragenda akorera bose, araba baramuha, azana n'imitungo. Imana ishimwe cyane. Ijambo ryavuze kuri Yosefu, murabizi ko Yosefu bamugurishije. Bagize gute? Bamugurishije. Yosefu avuka kuri nde? Kuri Rasheli. Avuka na Benjamin, aho si Matilda. Bibiliya iravuze ngo inzara itera muri Egiputa, ngo nuko Yosefu ahahisha abantu bose ifeza, ngo arangije aranahunika, kandi ifeza yose yari yazibitse n'ibiryo byose bibitse, ngo amahanga yose agira inzara. Twasoma ijambo muri Amos, reka ndibabwire ibice 8 muze kwandika mu hatani ijambo ry'ubuhanuzi 8:11, ngo hazatera inzara. Iyo nzara ntabwo izaba ari ibyo kurya, iyo nzara ntabwo ari ibyo kunywa, niza gushaka ijambo ry'Imana. Abantu barashoje, abapasiteri bafite umwanya wo gusenga. Satani yateje ubukene mu isi, abantu bari kwirebaho. Uzagira ijambo ko tutaseze mushuro, abandi mwavuye mu nsengero uko ntacyo muhava. Uzima ngo wahavuye nuko nta ijambo, ugenda ushonje ukagaruka wayura. Iminota n'iminota, isi yabahaye gahunda yo gusenga. Ndashima Imana ko nta limite, ndashima Imana ko nta zitisi. Ndumva ndi gukora Imana mbohotse. Hazaba biza itari ibyo kurya. Ubu n'ubuhanuzi, umuhanuzi areba ibiriho ubu n'ibigiye kuzaza. Ari warabona ibigiye bigiye kuza. Ibi bihe rero turi mu byahanuwe na Amos, ibice 8:11, wahabonye dusome tagira ngo n'amajambo yanjye. Hazaba wiza itari ibyo kurya, itari ibyo kunywa. Bazakwita hirya no hino, bashaka ibyo kurya babibure. Bishop n'abanya wo gusenga, afite ibihumbi byinshi muri Cathedral, afite indege, afite amazu. Ni byiza ko tubigira, ariko na wakati nta mwanya afite. Bisabaye na politika zisi, nta mwanya wo gusenga, arimo aratungwa n'ibyace. Niyo mpamvu abantu bari gusohoka mu bitabasha. Simbuza ngo mureke guterana. Kubera iki? Wa mwanya wa gape w'ubusabane ntawe uhari. Hari icyo bita mu kigiriki koinonia. Koinonia ni ugusangira, ni ubusabane bwa bundi. Biravuga ngo basangiraga byose, nta mukene wabagamo. Umukene yasangiraga n'abatunzi, ngo n'Imana ikongereza abakizwa buri munsi, n'intumwa zikagira imbaraga zo guhamya kuzuka k'Umwami Yesu. Ariko turi kuva mu byizerwa kubera ko ahantu hambere hari inzara y'uburyo bubiri. Natwe muri munsi y'Imana, inzara y'ibyo kurya n'inzara mu mwuka, kandi ntabyo guhaza. Umushumba biramunanira gushumba kuko nta matungo. Uno munsi harabibeshya ngo ahari Imana ni mu bitabashwa. Stefano yaravuze ngo ni ibihome.
birimbishijwe ingwa. Yesu aravuga ngo ni ibituro bibabiza wahageze ahasona. Tajya muri amagambo yanjye. Amos 8:11. Dore iminsi izaza niko Uwiteka Imana ivuga. Ntabwo ari akanwa ka Gabriel. Nzateza inzara mu gihugu. Nzateza inzara mu gihugu. Izaba ari inzara y'ibyo kurya cyangwa inyota yo gushaka amazi. Nzateza inzara mu gihugu, ntabwo ari zo gushaka kawunga, ibitoki, ibirayi, sinzi ibyo ukunda, oya. Ahubwo izaba ari yo kumva amagambo y'Uwiteka. Urakoze. Haleluya. Abakurikiriye cyane umusozi Getsemani TV, nta bindi bibaho. Ndababara iyo usanga ibiganiro bya politiki n'ibishegu n'amafuti aribyo bifite views nyinshi za komedi, guseka ubupfapfa, ukavayo abadayimoni bakongera bakakuzura ugasanga bifite views nyinshi. Ntabwo abantu bafite umwanya wo kumva ijambo, ariko iravuze igiye guteza inzara, igiye guteza inyota, muzarishaka muri buri mushakashaka uburyo mwabonye umwami Imana. Kamabwira ubwo butunzi mwirukira, ayo mafaranga batwaye umutima, muzifuza kuyajugunyira ubucurano, nayo ntabwo buzabakira. Biravuga ngo aba ingumba zizifuza kutabyara, abantu bazifuza kugwa mu nyanja, uruzi ntiruzabatwara, abantu bazifuza urupfu ntabwo bazarubona. Ibyo baruhiye bizamara iki? Mushakashake kumenya umwami Imana. Uno munsi burira ntabwo bucya. Abasatanise, abakora satani barababwira ngo ni umuntu ngo azagenda hazaba purigatori, azababarirwa. Umva nkubwire, gukorera Imana n'uyu munsi, gukiranuka n'uyu munsi, nyuma y'urupfu hari urubanza. Soma ijambo ryasorejeho, biravuze ngo nuko Yosefu akingura ububiko. Muri aka kanya ngingura ububiko. Ububiko ntabwo buri mu kindi, burimo ijambo ry'ubugingo, burimo ijambo rikiza. Akingura ububiko kuko amahanga yari yamukoraniyeho, amahanga yari ashonje, amahanga yari anyotewe, yari aje guca inshuro. Umva batangarije, ubu Yosefu yari avuye mu nzu y'imbohe, umwami amaze kumwegurira ibyo afite, yari amaze kubyara umuhungu witwa Manase. Aravuga ngo Uwiteka nyibagije umubabaro nakiriye muri uru rugendo. Arongera abyara undi amwita Efurayimu. Aravuga ngo Uwiteka ampaye umugisha, ampaye kororoka. Yosefu arangije yegurirwa ibya Egiputa. Ubwenge yakuye mu mibabaro nibwo bwamuhaye kubasha kugira ubwenge bwo gufata iby'amahanga afite abibika kwa Farawo. Biravuga ukuyeho Farawo yari Yosefu. Yosefu yahindutse nk'Imana muri Egiputa. Ijambo riravuga ngo nuko Farawo aravuga ibyo mushaka kubaza, ibyo mwifuza ko muhabwa, musange Yosefu. Umva nkubwire, Imana irambwiye ngo nkubwire ngo imibabaro ucamo igiye kwigweramo igikundiro n'abakomeye, nubwo abanzi bawe bazakugarukira. Ndabwira abasore bashonje banze gukora ibyaha, uno munsi hari ibintu biteye iseseme, ngo hariho abapfubuzi, akazi karabuze. Umusore akarangiza kwiga, umukobwa kuko afite amafaranga ariko siko afite abagabo barenze umwe, yangiza agaprofita umwana w'umusore. Umusore nakabona ko abanyesoresho, ariko nkubwire wiguriye imva. Mwana w'umukobwa avuka mu bakene kuko abonye ikigabo cyangwa igisore, ngo ni sugar daddy na sugar mama. Yarangiza akamugurira telefone nziza, kamwishyuriza school fees kuko yiga babaje, yarangiza akabagendeyeho. Umva nkubwire, Yosefu yarabyanze kwa muka Potifa. Aravuga ngo databuja ntacyo atampaye muri uru rugo uretse wowe, ntabwo nahemukira Imana. Arangije ngo abonye ko amusuzuguye, biravuga ngo amufata ku ngufu. Yosefu yivana mu mwenda asiga ibimenyetso. Hari igihe tuba dufite ibimenyetso ariko ari ibinyoma. Mu rubanza ushobora gutsinda kuko ufite ibimenyetso ariko by'ibinyoma. Imanza nyinshi ziragurwa, niko isi yubatse. Yosefu avuye bajya muri gereza arihanga.
yosefu akingura ububiko ubuhunikiro yabubitse mu gihe amahanga yifashe ntacyo akora. Umugabo umusore ukiri muto imyaka 30 agiye gukora ikintu amahanga kizatuma mushakisha. Narababaye, narananutse, sigaye ndiwa ntanariye. Kambwira abantu banyumva, Mana yampaye ibiryo, Mana yampaye apana ibiryo byo muri stock. Mfite stock, mfite ibiri mu mirima, yewe mfite ibihunitse, mfite ibiryo, mfite ibiryo. Kandi ibyo biryo ntabwo mbirya byenyine, n'abandi barabirya. Nifuje kurya ngo mpage. Yosefu amaze gusubizwa birarangwa neza usanga muri Egiputa amaze kubirondorera ahita ababwira ngo nimugende mubwire data yuko Imana yamera umugisha muri Egiputa, Imana yaranyorokeje. Ngo ahita afata ingabo, ahita afata ibifaro, ahita afata amafarashi, ahita afata abagaragu, arabwira ngo nimugende musange data mumubwire Yakobo yarazi ko Yosefu yapfuye, bigeze kumuzanira ibimenyetso, bamuzanira igitambaro kiriho amaraso, ni yakanzu bamwambuye. Yakanzu bambuye Yesu ayimwambuye, bayimennyeho amaraso abafarisayo n'abasadukayo n'abatambyi abanyamadini. Yosefu bamutwara ikanzu bamennyeho amaraso y'intama. Yakobo ayibongera ngo nzarinda asubira mu nda y'isi, sanga abakurambere narakira agahinda ku mwana wanjye Yosefu. Yaramukundaga, amudodesherezaga agakanzu kuko yajyaga amubwira ibene biruka ibyo bakora, bamuriraga intama. Yosefu yarangiza akabarega, umva nkubwire yewe mukundwa, nukunda Imana izagukunda, nkunda abashaka umwete bazabona. Haleluya, kunda Imana. Yohana yakundaga Yesu akaba mu gituza, Abeli yakundaga Imana akayitambira igitambo cyikora ku mutima. Imana yarangize kamuvugaho, banishimye cyane. Umugore witwa Tabita Dorokasi yakoreraga Imana akadodera abapfakazi, imfubyi, saentere na interest yari afite muri ibyo bintu zigaragara. Imana ikabisiba, yarangize ikabyandika, ikavuga ngo ari umunsi Tabita azapfa, ariko imyambaro izamuzura, imirimo izamuzura. Mpamvu ukenyuka ugakinduka n'abaye bakagenda nuko nta kimana bibukiraho. Imana ni umushoramari w'ukuri. Reka mvuga Imana. Igituma Imana itubabaza, ibitubona n'igishoro, hazabonisha n'uburanya Imana ngo kukiba ndemye. Umubu turi ibibumbana imbere y'Imana. Imana ishatse yakubumba niko ishaka. Birivuga mu gitabo cya Yeremiya, ikimenyetso cy'umubumbyi. Imana yabwira ngo manuka, ngo yewe Yeremiya uruzi iki? Aravuga ngo mbonye inkoni y'umurinzi. Aramubwira ngo wewe Yeremiya, uko niko n'indi ijambo ryanjye nkagira gute, nkariherekeza kandi nkarisohoza. Manuka mu ibumba hasi, ungende mwumvishirizeyo. Ngo aragenda afata ibumba arishyira ku ruziga, ngo arizamuka agiye kurishyiraho urugara. Imana yamubwira ngo forme yamaze gupfa, arongera abipondera abishyira hasi. Imana yarakurumbye, igeze ahantu urandura byiyicira, yongera kumanura hasi, irashaka kurema n'ikibumbano kizima. Amen, amen. Haleluya. Amen. Shaka kona bijitambo, mwami ndakwihaye. Ndashimira Imana, ejo dayimoni yaranyishe, ariko ntabwo yaragiye kunyica nk'imbwa. Hari umugabo Dawudi yaririye witwa Adoniya, yari umusirikare ukomeye, yishwe na Yowabu amutera icumu amukuye mu bandi. Nanjye nari kumwe n'abantu, Satani arantera ndabibona, ariko Imana irankomeza. Haleluya. Uretse uwanjye niwe nabwiye ni Satani arandashe, n'umubuza burahagaze. Kuki? Hari abarozi bagenda n'umujya wumva ngo bakoze Imana barapfuye.
kibaza yishwe n'iki kuki ari igitero hari misiyo baha ibi ntabwo wapfa kubyishyiramo muzabisoza imana itarabusutseho amavuta ndavuga imana yarambabaje kugira ngo inkure n'igikoresho kizima niyo mpamvu uri kunyumva Yeremiya ajya kubumba yashatse kumubwira iki Yeremiya ni umugaragu w'Uwiteka imana gukiza abashumba imbere uno munsi urura bavuma nyamara bo barakumba kugira ngo bakuvanemo igikoresho kibera nyiracyumumaro mu butumwa bwiza Pawulo yandikiye Timoteyo wa 2 ibice 3 haravuga ijambo ry'Imana rigira umumaro wo kwigisha umuntu kumuna no kumutunganya kugira ngo abashyitse abashe kuba igikoresho kibera nyiracyumumaro kugira ngo afite ibishyitse kandi bimukwiriye kuki utabona ibigukwiriye kandi bishyitse nuko imana ikiguturasa bamwica kuduhindura nta mana igihari nta mwuka imana igifite pasiteri ubwo yakubwiye ukuri ugiye umuvuga mwagiye muvuga ibyo mwapfuye ariko rero riratangisha nose nudatanga uzabona iki nudatanga icyacu n'amaturo nudahigura imihigo wahise nta mukristo udahigura imihigo Yakobo yahise imihigo none agiye kurya umugisha wande wa Yosefu akingura ububiko agira gute akingura ububiko amahanga yari yaje azanye udufuka abazanye za container abari bazanye baza baje guhaha umva nkubwire imana igiye guteza amahanga inzara kugira ngo yabere igisubizo imana yampaye ijambo uno munsi imana yarambwiye ko nzajya muri Amerika yarambwiye ko nzajya mu Faransa uno munsi mpagiye mu buryo bw'umwuka muri kundeba ku mashusho ubu mbaye igice cya 2 imana nkorera umuntu ugiye kubabona ubutumwa akaburangiza igiye guhindura amateka yiwe Yosefu akinguye ububiko ariko abukinguye muri season amahanga yose ashonje amahanga zose yakubiswe niyo yerekejeho iyi Misiri mbabwira Egiputa mwana za ntambara za Ethiopia z'abatigre n'abawuma imana ibatabare kandi bagiye neza hepfo yaho hari Misiri hirya yaho mu mbavu hari Sudani iyi Misiri niyo igeze kuba igihugu gikomeye ku isi nk'uko tuvuga Amerika icyo gihe rero umugabo witwa Yosefu yari amaze guhinduka n'Imana kuri Farawo umbasoza arangije ahunikisha ubutunzi bwose amahanga yose araza mubaje muharibemo bene wabo umesha mu gufitiye birabuze ngo nuko Yakobo yaramya imyaka 107 ngo Yakobo arangije ngo yisubiramo intege agira gute yisubiramo intege ngo arabyuka amaze kubyuka ngo yikubita hasi yuba yari amaze kubwira umuhungu we ngo ntimuzampambe hano muzatwara amagufa yanjye mu gihugu cy'iwacu atangiye kuraga kubera ko yabonye wazabwira kumva kuki hari Gadi hari Rubeni hari Naftali hari Zebroni hari Benjamin ariko abona uwo yashyiramo ibanga ni uwitwa Yosefu niwe uzubahiriza indahiro aramubwira ngo ntibazamambe hano mu gihugu cy'abanyamahanga bazanjyane mu gihugu cy'amasezerano uyu Yakobo ngo amaze gupfa hari icyo bita konsa ni ugutegura umurambo hafi iminsi 70 amezi hafi 2 n'igice niyo bamwoshereze bamutegura barangije bafata amagufa bayatwara iwabo aho yari yarababwiye aho imva z'abakurambere zari ziri umva mubwire amasezerano yawe ugomba kuyageraho hari ijambo zinasima Imana inzira z'Imana zirenze igihumbi hari Yosefu wawe Imana yaguteguriye nibutse ijambo najya nibagirwa ngo Yosefu amaze gushyikiriza Farawo ise Yakobo Farawo yabweje Yakobo ngo ufite imyaka ingahe aramubwira ngo imere 12 nayimaze mu ruzerero yibutse imyaka yamaze areba intebe Yosefu yicaye kubera kwihangana avanga nayimaze mu ruzerero hari umwisena mubajije ndise umugisha Farawo umugisha Yakobo yasabiye Farawo ni uwuhe umva mubwira hari imigisha mu buryo bwinshi umugisha Yakobo yasabiye Farawo ni umugisha urumbuke n'iterambere uno munsi
hari abafite umugisha w'iby'isi ariko badafite umugisha w'umwuka. muvuga butumwa Samuel yaritwigishije, bafite umugisha bifatika, basa neza inyuma, bagerageza kwiremera gucocera, bimesera imyenda y'umweru, ariko imbere yabo mu mitima yabo bambaye umukara, bafite imitima mibi. Farawo ntabwo ajya akizwa, Farawo ntabwo ajya ahinduka, ariko Imana igishima kumushyira imbere Yosefu kugira ngo izamuheshezeho icyubahiro. muvuge mutame Amen. ijambo riravuze ngo afungura ububiko. Yosefu yaramye imyaka 117, 117 ngo arabagaburira. uzi ko bahahamutse? tubabarire data yavuze ko yagize indahiro yuko utazaduhemukira. yabivugiye he? uzi ko Isiraheli ngo yaguye yubamwe kugira ngo ijambo risohore ry'ubuhanuzi. Imana yamubwiye ngo dore imiba 10 igiye kwikubita imbere y'uwawe. bivuze ngo so na nyoko bazakubararira. niwe wamubwiye atari kuri Karose, urashaka kuvuga ko twebwe njyewe so na nyoko nabe nanyu tuzakubararira? ngo ariko bene se bamugirira ishyari. umva, Yosefu ari muri struggle y'ubutayu, ari muri gereza, ntabwo yari azi aho bizaca. umva mbabwire, data yigeze amubwira ngo urimbwa ntuzikamera nayimwe. nari nyavuze neza, ntabwo ni kamera ntayi, ni kamera ye. nta deni ngira, kandi mu bantu bazagira amafamu ndimo. gusa mubona asa nk'ayimbwa. Imana yangiriye neza. kamubwire, umuvumo udafite inkurikizi ntacyo uzagukora. hari abavuze ko utazarama, uzarama kugira ngo bamaze imirimo y'Uwiteka. Imana ishimwe cyane. nabuze ngo Imana ishimwe cyane. hari ugeze kumbwira twicaye ahantu muri salo tumwe na bene data, ndamugarambaza ngo ukore ikintu mugiye nkorera mimi mutumisha wa Mungu. ambira ngo isore gutamenyeka. kumenyeka ni ugushishuka, ni ugutono, ni nko gufata n'ukayikuraho uruhu. mubona narashishutse cyangwa Imana yanteye inyama na bando biracyaza. umva mbabwire, babona aho dukubitirwa ntabwo bazi aho tuzakira. wari kubona Yosefu ari mu gihome ahanurira abandi, tujya tuhanura nsengeye abantu ndi umunyamugisha bagasubizwa, baguza imodoka kandi bari Burayi abandi bari hehe. ariko kuba ndi mu bukodo no munsi, kuba ngikatuza za moto, bivuze ko Imana data wa twese idafite amavewiti, ifite amamodoka, ifite za vira. n'ababifite si uko bayishimira benshi. data ampangira ibimuri, kandi mu bantu Imana yamugisha ndimo. muntegereje, Imana yavuganye nanjye, ngiye kuguhesha umugisha. ni wowe Imana igiye gukoresha mu gihe bigiye kuza. Imana igiye kugushyiramo stock. amahanga, abazungu, abakomeye bagiye kugusanga. ni wowe ugiye kumuhanuza w'igihe cyane, kuko ufite ibihagije. Imana igushyizemo package, igushyizemo ibikwiriye. mu izina rya Yesu Kristo ntabwo uzapfa, uzarama kugira ngo amazina Uwiteka Imana yakoze. mfite abantu bagendanye sida imyaka 40 kandi bakiriwe, bafite virusi ya sida. Imana yaje bashyiramo indi virusi ica intege urupfu rw'icyorezo. ukagenda diabete imyaka n'imyaniko, abatigeze banira n'igicurane bagapfa ugasigara, kuko Imana igufiteho umugambi. buri wese afite igishako cyiwe. icyawe si cyo cyanjye. Imana ishimwe cyane. haleluya. reka kuririra umwanzi, ahubwo uri amaso ye n'Imana. Yosefu akingura ububiko, akingura ubuhuniko, atangira kubagaburira. muvuge mutamene. uri urarira inzara y'umunsi umwe, kandi Imana ishobora guha stock izagaburira ibihugu. kamabwira ikintu gikomeye muri iki gihugu cy'u Rwanda, Imana idufashe. umbabwira hari inzara y'ibiryo bifatika. imyaka yarumye, kandi 60% ubuzima bwabo bushingiye ku buhinzi n'ubworozi. none imyaka irumye, ibigori byarumye, ibishyimbo byarumye, imyaka yarumye kuko nta mvura. kubera ko nta mvura, ntabwo abantu bubaka ku mashantiyo, nta mazi ahari. kandi akazi ko kubaka gahesha abafundi n'abayede akazi kenshi, ababumbyi bakabonera. none imvura yarabuse. ni ukuvuga ngo Imana yakinze iki? yakinze imvura. kubera iki? Imana igiye gukoresha abantu bayizeye, igiye gukoresha intwaro, kuko mu ngoma
Bibiliya avuga ngo Imana iramuka ikinze ijuru ntirizane imvura, ubutaka ntibubone ikime, ngo abantu bita izina rya nibura amaso bagasenga, nzabatiriza igihugu. Gikongoro bivuze ngo niza, nimwumve Gikongoro yiriye. Gikongoro niza, ngo nzateza Gikongoro. Umva rero kuki Gikongoro iza, kuki inzara iza, nuko abantu baba bavuye ku Mana. Inzara ifatika izanwa no kutubaha Imana, kuko umva mbabwirisha, Bibiliya iravuga mu gitabo cya Zaburi 105 usomye umurongo wa 30 gutyo ugakomeza, musomeza 115 biraba ngo ivunagura umutsima ibateza inzara, ariho umutsima bishingikirizaga. Mu yandi magambo, Yosefu mama mugambane ngo bari bicaye jwe no kurya no kunywa, baguswa no kumugambanira. Y'abantu bicajwe no kurya no kunywa, baguswa no gusambana, baguswa no kugambana. Imana yari ibateza inzara kugira ngo ibasangishe Yosefu, kugira ngo isezerano risohore. Umva mubwire, Imana igiye gukoreshwa ari umwanzi wawe kugira ngo akubere igisubizo. Ntuzange umwanzi wawe, kuko ni Imana iguhaye. Bivuga ngo umwanzi wawe nasohoza, uzamugaburire, uzamuha icyo kunywa, uzamwambike, uzamushyizeho amakara ku mutwe. Imana ishaka kutugeza ku rwego tugaburira abanzi. Nubwo imvura yabura, nubwo haba amapfa, Imana izatugaburira, Imana izabana natwe, Imana izaturinda, kugira ngo twamamaze imbaraga z'Imana. Zorebo kota yaziyama, kuko Imana ikora mu gihe gikomeye. Ndashoje. Yosefu afungura ububiko, afungura ubuhunikiro, atangira kubagaburira. Usoma mu gice cyo mu mirongo y'hepfo, biravuga ngo Imana yavuga ngo bana abahanuzi bagende mubakoreho, ngo bazerera mu butayu, ngo n'abahanuzi bagende mubakoreho kugira ngo kuko barasize. Umva mubwire, ubwo bazerera mu butayu baca mu bikomeye. Hari abantu Imana isize amavuta kandi ntawe uzabakoraho, nuzagira icyo bakoraho ntacyo bazamutwara. Ngiye gusenga Imana asomwa mwacu Yesu Kristo. Mfunguye ububiko, mbagaburira ijambo ryawe mu izina rya Yesu. Uwari unaniwe nasubiramo imbaraga, uwari ubuze ibyiringiro nasubiramo ibyiringiro, uwari urwaye ntiyakire gukira, ufite ikibazo cyo mu nda urababaye, abadogiteri babuze igisubizo akira gukira, ufite inzozi z'abadayimoni nazirukana mu izina rya Yesu. Ufite intambara impande n'impande, noheje marayika w'ubwami nakurwanirire, mpesheje umugisha ubwoko bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Muhabwe umugisha n'Uwiteka. Shalom shalom. Mu izina rya Kristo seze nizeye kubikoze. Amen.